Aha ni mu karere ka Muhanga mu murenge wa Nyamabuye. Humvikanye inkuru itari nziza. Aho umugabo wakoraga muri farumasi yo mu mugi wa Muhanga birakeka ko ngo yiciye umugore. Uyu mugabo ukekwaho gukora aya mahano yitwa Ntaganzwa Emmanuel. Biravuga ko ngo yiciye umugore we maze akamufungirana mu cyumba. Bundi agatoroka agacika. Uyu mugabo ukekwaho kwica umugore we witwa Mukashyaka Natali. Abaturage batuye muri aka gace barakeka ko ngo yabaramwishe kwa gatatu w'icyumweru cyashize. Dore ko ngo muri aka gace yaratuyemo yahoraga abwira abantu ko umugore ngo yamucitse akajya muri Uganda mu rwego rwo kuyobya uburari. Ubwo yicaye twabona ko yabayishwe n'umufasha we bitewe n'uko ariwe bararanaga nta wundi mukozi wari urimo mu rugo. Iyo muheruka kuwa kabiri mu gitondo saa mbiri ajyanye abana ku ishuri. Yaramvugishijwe nta ndwara nta musonga afite. Ahubwo ushakishijeho amazi yabaye. Yewe twamaho uko amazi ariyo. Garaje avuye ku ishuri ajya kuvoma ndetse arangije yagiye no kwita wuni guhaha ubwo nanjye sinzi ukuntu namukurikiye rwose ndagenda kwita wuni mbona kuko akase mu gasatere arahaha ubwo arongera arazamuka. Inkuru yatubabaje cyane tukimara kuyumva ni indangakamere. Ni indangakamere kuko uyu mumama twari tumaze nk'iminsi namuherukaga kuba kumubona kwa kabiri. Nibwo twamubonye turi kumuvugisha guhera kuri iyo minsi kugeza kuwa gatatu ntabwo twongeye kumubona. Ngiye nayobwiwe na musaza we w'umudamu wanya kwigendera w'umusirikare. Yamaga ambwira ngo mushiki we bashobora kuba yagize ikibazo kuko ngo abana be umugabo yabafashe bajyana kwa mwishywa we. Abakwiye ku ishuri. Baza kujyana ku ishuri abashyira kwa mwishywa we. Bageze kwa mwishywa we kubera ko nta bushobozi yari afite abajyana kwa sekuru. Baza kujya kwa sekuru rero. Kwa sekuru bahize batise abana tuzaniye biga bimeze bite niho musaza yahamagaye nimugoroba baramubwira ati ababyeyi bazaza mu gitondo n'uwo mwana bajye kwereka ahantu babaga hanyuma urebe ukuntu bimeze kuko ari kutubwira ngo umugore amucitse kandi agiye i Bugande. Bivuga ko ngo Ntaganzwa Emmanuel akimara gukora aya mahano yahise ajya ku ishuri maze afata abana batatu yabyaranye na nyakwigendera. Ubundi ngo arabafata abajyana kwa sebukwe ngo ababwira ko umugore yamucitse ndetse ngo atakimucira iryera. Kwa sebukwe ngo bakomeje guhamagara nyakwigendera ku murongo wa telefone ariko ngo baramubura maze bakibaza ukuntu abana baba bavuye mu ishuri bibarya mu nda. Ku munsi w'ejo ngo nibwo bazanye aba bana ndetse ngo baza mu rugo aho bari batuye mu mudugudu wa Rugarama bifashisha inzego z'ubuyobozi maze ngo bafunguye inzu bakubitwa n'umuntu ukabije. Aho basanze ngo nyakwigendera yarishwe n'umugabo we umwica akamufungirana mu cyumba. Ntabwo byari ngombwa yuko yakabaye abica ayica umugore umuntu wize ariwe wakijije ubuzima bw'abantu urumva n'indengakamere. Iki kibazo ni ikibazo kitoroshye kuko niwe yagakirije ubuzima bw'abantu none niwe ubushyize mu kaga. Turakeka ko ariho yaba yaramwishe kuko kuwa kane yafashe abo bana akinga icyumba yanga ko abana bahinjira bagiye ku ishuri nibwo yabateze abateganya mu masaa sita bagiye gufata ifunguro rya saa sita ahita batwara abajyana i Nyanza. Ntabwo tubizi hari umusanzu ugeze kumuvugisha ngo ngo ari i Kigali atabone uburyo bwo kohereza imyenda y'abana. Mu masaha mu gitondo ngo uyu mugabo baje kumuhamagara ku murongo wa telefoni maze ngo arabitaba nyuma telefoni ngaza kuyikuraho arayizimya kugeza na n'ubu yaburiwe irengero. Mu byifuzo by'aba baturage barifuza ko uyu mugabo wakoze aya mahano maze akiyicira umugore we yashakishwa n'inzego zibishinzwe ubundi agahanirwa urumukwiye. Iyo miryango rege amakimbirane kahisha kuko nabo aho ngaho bakoze amafuti babaraje bakatubwira mu gasatere kacu yuko ba ndetse ndabona nabyo bari baje gukora kuko baje kubishakisha ndabona ari cyo bari baje kutubwira twigendera twamwitaga mu makeza ariko hari indi zina bajya bamuhamagara telefoni yacu ariko ntayifate agashyikiriza ubuyobozi ubundi akaza mu mudugudu wacu tukabivugira mu ruhame niyo haba n'imanza akageza mu ruhame abatuye bose bakamubona kuko umunyamakuru wa BTN TV ku murongo wa telefone yagerageje kuvugisha umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Nyamabuye Jean Claude Nshimiyimana ariko ntiyigeze atwitaba. Mu gihe yazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru. Nyakwigendera Mukashyaka Natali asize abana batatu mu gihe inzego zibishinzwe zikomeje gukora iperereza ngo zifate uyu mugabo wiyiciye umugore we. Amakuru ashyira umunyamakuru wa BTN TV
Ibi no kumurambonye kwigendera waje guhitushyingurwa kuri uyu munsi. Iyi ni BTN TV ngendi Mahoro Samsoni. Ahandi ndi mu karere ka Muhanga ndi mu murenge wa Nyamabuye. Ndahazwi cyane nko mu itawuni mu ntara ya Majyepfo. Ubwo basezererwaga bakanasubizwa mu buzima busanzwe kuri uyu wa kabiri, aba bahoze mu mitwe yitwaje intwaro ikorera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo baravuga ko bafashe icyemezo cyo kwitandukanya n'iyo mitwe nyuma yo kubona ko ubuzima babaga mu bugoye cyane, hakiyongeraho nuko ngo babonye ibyo barwanira nta shingiro bifite maze bahitamo gutaha. Batubwira ko tuzataha ku ruhembe rw'umuheto cyangwa se turwanye tugasubira mu gihugu cy'u Rwanda. Mu gihe kinini twamaze mu mashyamba ya Kongo, abantu nta makuru afatika bari afite ku gihugu cy'u Rwanda, kuko iyo baza kuba bafite amakuru abantu baba baratangiye bava mu iyo mitwe yitwaje intwaro situke nta n'icyo yatubasha kutugezaho. Abantu bapfaga umusubirizo, abantu bicwa n'inzara, abantu bicwa n'amasasu, ababyeyi bahitanwa n'inda. Ubwo rero nyuma yo kumenya ukuri aho guherereye ko mu gihugu cy'u Rwanda ari amahoro, nibwo twafashe icyemezo cyo gutahuka kugira ngo tuje gufatanya n'abandi kubaka igihugu cyatubyaye. Murakoze. Nabwira abakiri mu mashyamba ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nuko bakumva nkatwe twatahutse mbere yabo ibyo tubabwira ko ari ukuri. Mbere baravuga ngo abanyamakuru bafata amajwi iyo bageze situano mu kigo cya Mutobo, barangiza bakabanyuza ku ruhande bakabanyereza. Ntabwo ariko bimeze, bajye bareba amafoto yacu turahari, bumva amajwi yacu, noneho bitandukanye n'imitwe yitwaje intwaro baze dufatanye kubaka igihugu cyacu ni cyiza gifite umutekano usesuye. Abeshi abari bakuru nk'abayobozi bo mu nzego zo hejuru za gisirikare, abeshi n'abagirizwa kuba barakoze baragize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi, muri bwa bwoba bafite nibyo bibateza kugira ngo bagume bashake uburyo babona ababajya inyuma bakumvisha abantu yuko mu Rwanda nujya mu Rwanda uzapfa, nujya mu Rwanda uzagera gute, utaziyumva mu mutekano nk'umunyarwanda nk'umuntu uvuye muri Congo. Icyo nicyo gituma benshi bateta ibirenge, byongeye n'abasigaye benshi n'abana batoya batigeze bamenya u Rwanda, kubumvishaga umutekano w'u Rwanda yuko ntawo biroroshye cyane kuko nta handi begeze kumenya u Rwanda. Icyo nicyo gituma benshi bafite ibirenge mu kuza mu Rwanda, bamwe n'abakoze ubwicanyi, abandi nabo n'abana batagize icyo bazi ku mateka y'u Rwanda. Ibyo nibyo bituma babasha kuza bafite ibirenge mu gihugu cy'u Rwanda. Ariko jyewe icyo nabamaraho impungenge nk'umunyarwanda babasha kunyumva hari hose, nuko yaza tugafatikanya kubaka u Rwanda. Madame Nyirahabineza Valeri ni umuyobozi wa komisiyo y'igihugu ishinzwe gusezerera no gusubiza mu buzima busanzwe abari abasirikare ndetse n'abahoze mu mitwe yitwaje intwaro. Yasabye aba basezerewe kutazaba icyuho cyangwa se ikigusha mu kwangiza ubumwe bw'Abanyarwanda. Rero ntihagire umuntu ugira ukuka umutima, n'ubundi tuba turi kumwe nabo turabakurikirana kugira ngo turebe uko bimeze, kandi dukorana n'inzego nyinshi nyinshi. Kandi nanone ikindi navuga, iyo umusirikari avuye hano yego aba yiyambuye yangofero y'ubusirikari, ariko nanone aba yitwa inkera gutabara. Abo bose rero turakorana kugira ngo abavuye hano bataba icyuho, bataba ikigusha mu kwangiza ubumwe bw'Abanyarwanda, ahubwo babe bamwe mubazana impinduka, ni ukuvuga basigasira ubumwe bw'Abanyarwanda ahubwo ntibongere kubutera ikibazo. Guverineri w'intara y'Amajyaruguru Mugabo wa Gahunde Maurice yasabye abayobozi mu nzego z'ibanze ndetse n'abaturage muri rusange kwakira neza abasezerewe, ariko kandi anasaba aba basezerewe bakanasubizwa mu buzima busanzwe kudakomamo nk'ukuri ntambwe nziza imaze kugerwaho ku bijyanye n'ubumwe n'ubwiyunge ndetse n'ubudaheranwa by'Abanyarwanda. Abadusezerewe uyu munsi basaba inkomeje kutazatatira ihame ry'ubumwe bw'Abanyarwanda, ntimuzigere mukoma mu nkokora intambwe nziza kandi ishimishije u Rwanda rumaze gutera, haba mu kwimakaza ubumwe n'ubudaheranwa by'Abanyarwanda ndetse no mu zindi gahunda na porogaramu igihugu cyahisemo kugenderamo.
aba bahoze arabarwanya mu mitwe yitwaje intwaro irimo FDLR FRN Rwedu Runana Mayimayi n'iyindi abaseziriwe kuri wa kabiri biganje mu abana bavukiye muri Kongo abenshi bavuga ko binjiye muri iyo mitwe yitwaje intwaro batazi icyo barwanira gusa ngo nyuma yo kumenya makuru nibwo bagiye bitandukanya n'iyo mitwe barataha Gaston Irembere BTN TV Ni byiza ko umushoferi amenye ikinyabiziga twaye izi gikora gite kigize n'ibiki Ni mu muhango wo gutangiza ku mugaragaro ikigo cyashinzwe n'ihuriro ry'abatwara abagenzi mu buryo bwa rusange mu Rwanda ATPERI ari ikigo kigiye kwifashishwa mu guha amahugurwa abashoferi bagasohoka ku isoko ry'umurimo ari abashoferi bamaze kuba abanyamwuga nk'uko biteganywa n'itegeko dore ko binashimangirwa n'umuyobozi mukuru w'iri huriro ry'abatwara abagenzi mu buryo bwa rusange mu Rwanda uriya mushoferi uri ku ruhande aramutse ahindutse mu yuri hino ibyiza uko byaba bigaragara amaso arabaha birivugira impamvu y'iri shuri rero tugendeye mu itegeko nimero 0/2023 ryo kuwa kabiri z'ukwa munani umwaka w'2023 rivuga ko umushoferi wese utwara abantu n'ibintu agomba kuba abifitiye impamyabumenyi y'umwuga ibyo bigaragara mu ngingo yaryo ya 32 mu gika cyayo cya mbere niho bigaragara neza ko umushoferi wese utwara abantu n'ibintu agomba kuba hejuru ya perimusanganwe byumvikane neza agomba kuba afite impamyabushobozi y'umwuga ikindi cyabiduteye iyo dusesenguye abashoferi dufite abarenga 70% bose bari hejuru y'imyaka 50 bigaragara ko twari dufite amashyushyu yo gutegura nibura abashobora kuzabasimbura igihe bazaba bageze mu zabukuru n'umuhango witabiriwe n'abafite imodoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange abayobozi mu nzego bwite za leta ndetse n'inzego z'umutekano zirimo ingabo na polisi ku ikubitiro iki kigo gitangiranye n'abanyeshuri 120 basanzwe ari abashoferi baba abanyamuryango ba ATPERI ndetse n'abatari abanyamuryango ba ATPERI ese umusaruro biteze kuri iki kigo waba ari uwuhe ahanini usanga disipurine iri hasi iri mu bintu rero tuziga tuzahugurwa ikindi cya kabiri inyungu za kabiri zirimo twebwe nk'abashoferi dusa nk'abantu batagiraga abavugizi ariko uko badusobanuriye igihe tuzaba dufite impamyabushobozi umuntu azaba afite kuba yavuga rikumvikana cyangwa afite aho yabariza ikibazo mbere ya byose nkimara kumenya ko ishuri ryigisha abashoferi kuba noneho abanyamwuga byimbitse noneho nanjye nagombaga kuboneka muri iryo shuri mu ba mbere kuko ni umwuga nkunda umwuga wanjye kandi noneho nkaba ngiye kuzunguka ubumenyi burenze kubwo nari nzi ni ukuvuga ngo nimba natwaraga ikinyabiziga nagera mu nzira nkumva kihahagaze nahitaga mvuga ngo umukanishi ariko mu byo ngiye kwiga harimo iby'ibanze nzaba nanjye ubwanjye nakemura nkakomeza urugendo iri shuri ni rizadufasha ibintu byinshi kuko hari abantu batwaraga nk'ibinyabiziga ugasanga imuzini yo nko mu muhanda ntabasha kwideburiya ku buryo yayatse akabanza guhamagara nk'umukanishi ariko harimo ibintu byinshi tuzigiramo nko kuba wakanika utuntu tworoheje no gutanga serivisi nziza ku bagenzi Dusabe Umuremyi Theogene ni umuyobozi mukuru ushinzwe ubwikorezi muri Minisiteri y'ibikorwa remezo yashimiye ubuyobozi bw'iri huriro batekereje gushinga ikigo nk'iki ngo kuko ari iterambere ku gihugu n'isi muri rusange umushoferi uzakora n'amahugurwa azaba afite amahirwe reka mbyite yo kuramba mu kazi kuko ATPERI no birimo ibahugura afite amahirwe yo kuguma muri ako kazi ariko no kubona akandi kazi wenda
ahandi hantu hatandukanye kuko turi mu Rwanda ariko turi mu karere turi muri Afrika birashoboka. Icya kabiri bifite inyungu kuri kampani zibakoresha. Kuko iyo umushoferi afite imyitwarire myiza akora akazi ke neza na kampani byungukiramo mu buryo butandukanye yenda ntaza kurondora. Ibi kandi ntago bigibwa kure na Aimable Rwamasirabo umuyobozi ushinzwe ishami ryo gutegura integanyanyigisho n'imfashanyigisho mu mashuri y'ubumenyingiro ibizwi nka TVET waje ari umushyitsi mukuru aturutse muri Rwanda TVET Board. Ibi rero nibyo twita values cyangwa se indangagaciro. Ibyo nibyo mvuze wenda byoroshye ariko turashaka ko mugira values ziranga Nyarwanda muzima uzi gutwara imodoka uzi gutwara abagenzi ufite aho muhure n'abantu benshi cyane turifuza ko iki kintu muzagikurikirana. Ngira ngo wenda mbwire umuyobozi w'ishuri afanda Serme tuzagaruka hano mu cyo twita verification. Ibintu turifuza ko biba seriye. Tuzaza hano kureba uburyo mwigisha ibintu n'uburyo babikora. Turifuza kuzaha certificate umuntu koko ubikwiriye. Gure tugira ngo tubateguze Rwanda TVET Board cyangwa se Ministeri y'Uburezi. Ntabwo twafatanyije namwe gukora iriya programu ngo bibe birangiriye aha ngaha kuko twe tuzabaha seritifika. Iki nicyo kigo cya mbere kishinzwe ku butaka bw'u Rwanda kije cyunganira ubusanzwe kuba abantu bajyaga kwiga amategeko y'umuhanda ndetse bakaniga gutwara ibinyabiziga bakabona uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga mu buryo bwa burundu. Ariko nta mushoferi wari wagahawe seritifika nk'umushoferi w'umunyamwuga. Ibigaragara ko iki kigo kije gikenewe ndetse kinitezweho umusaruro ufatika yaba imbere mu gihugu ndetse no hanze yarwo. BTM TV mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi.